mukingo warugururiye dukira inzu kwa mukucumba nari ndyamye uko gikuta cyarugo none ntago iyo sondi kurya ndambye ariko amazi menshi kugira bitandya cyane amazi menshi amazi ameza atatu muri se yashika yego baransezerera njya ku bitaro bya Musanze Yesu aracyakora TV Yesu ashimwe bakunzi ba Yesu aracyakora TV turabasuhuje mu izina rya Yesu umwami Imana nabaho umugisha nabaho amahoro mu mutima Imana y'amahoro nibishimire cyane kandi dushimye Imana ko yabanye natwe namwe tubana namwe tukaba turiho duhumeka kuko abazima byose niyo tubikesha Imana yo mu ijuru ni haba icyubahiro yewe rero ndi dushimye Imana Elizabeth Queen abangiriye amahirwe nk'aya yo kubuza gutumika icyo Imana ishaka ko kugira ngo mumenye shimye Imana ko yandinze namwe ikabarinda rero abakomeze kudukurikira nimero yacu ni yayindi ni 0 7 8 7 6 7 5 abantu bifuza rero kugira icyo batubwira cyangwa gutangaza ubutumwa bwiza se cyangwa se kuba hari ubufasha bashaka ni karibu baduhamagara tukareba yuko twabikora Imana y'amahoro ikabaha umugisha rero nawe turakora subscribe wajya kuri YouTube channel kandi kamwe sera cyakora TV ukabonaho logo yacu igizwe n'ibara ry'ubururu ririmo umusaraba nitso sera cyakora TV ukaduha subscribe ibiganiro byacu bitekerezo turabishaka kandi biranakenewe like n'ibindi nukuri Imana amahoro izajya baha umugisha rero murabona aka kanya giza amahirwe kandi tugize umugisha wo kubona mwene data turaza kumwakira mu kanya ariko reka tubanze tureke adusuhuze hanyuma ibindi turakomeza nyuma muraho neza mwene da yego uragerageza kuvuga cyane nubwo bitoroshye ariko abakunzi ba Sosiyete Yakora TV hariya barakureba barumva icyo babwira rero ni karibu kuri Sosiyete Yakora TV Muraho. Nitwa Evariste Twambazimana. Evariste Twambazimana, tuguhaye karibu kuri Sosiyete Yakora TV. Rero reka dusenge Imana ubundi dutangire kuko uyu mushyitsi araza kutwibwira mu kanya impamvu ari hano. Sibyo Evariste? Yego. Reka dusenge. Turagushimye Imana yacu nziza, Imana yo kwizerwa, tugushimiye uko wabanye natwe turinda bagucyuriro. Ni ukuri duce bugufi ngo weze imitima yacu, dutakutunganiye mwa mutubabarire. Rero tweretse ikintu kiganiro kugira ngo uze kubana natwe, mukabira abane natwe, kibi cyose ututurinde mu izina rya Yesu, aho kuduha imbaraga kandi udufashe, dutangiranye nawe kandi dusozanye nawe. Urakoze icyubahiro n'ikibi cyawe mu izina rya Yesu Kristo mwacu urakoze. Amen. Ni karibu rero Evariste, ni karibu nanone kuri Sosiyete Yakora TV. Ntabwo nabura kwikubwira. Reka rero tuguhe umwanya ibyo ari byo byose. Ufite byinshi byo kubwira abakunzi ba Sosiyete Yakora TV. Gusa utaragira icyo ubabwira, ndagira ngo ngira abakunzi ba Sosiyete Yakora TV ko uyu musore muri kureba araza kubibwirira mu kanya ariko akeneye ubufasha araza kubabwira impamvu akeneye ubufasha rero ntabinginga cyane mu izina rya Yesu Kristo kugira ngo Imana ibakoreshe n'ukuri mwumve icyifuzo cye munakurikire ubuhamya bwe agiye kuduha ubuhamya bw'ibyo yagiye anyuramo bituma ari gushaka n'ubufasha rero ni karibu Evariste tujye guguha umwanya utubwire byose Imana amahoro ni guhumugisha amen akira mwiriwe nitwa twambaza Imana Evariste nkuko nabivuze nagiraga mba ku bufasha nagize ikibazo mbwirwa n'igikuta cy'inzu uru rwa rw'umwanda rura
acika n'imiyoboro y'inkarira zibo. Ubu babanje kunkorera kolostomi yo kwitumiramo, nsigarije yo kwihagarikiramo ariko nabuze ubushobozi bwo kwivuza. Ndabasaba kubufasha. Ese Evariste, iyi ndwara, iki gikuta cyakugwiriye ryari? 2018 ku itariki 22 z'ukwa cyenda. 2018 ku itariki 22 z'ukwa cyenda. Ni ukuvuga ngo hashize imyaka igera muri 4. 2018 gutyo itatu hafi ne gutyo. Z'ukwa cyenda. None tukaba turi ku itariki niba ntibeshye. 2022 z'ukwa kabiri turi icyenda. Urumva ko hashize igihe kinini cyane. None se wari uri mu nzu uryamye cyangwa se wari uri kugenda mu nzira, icyo gikuta cyakugwiriye gute? Nari ndyamye imvura irimo kugwa, umukingo wa ruguru rindukira inzu ugwa ku cyumba nari ndyamye, aho ku gikuta cya ruguru niho nari ndyamye. Amatafari bari yanguyira. Inzu ku buryo yakugwiriye se byari nijoro hari ku manywa, mbese byagenze gute? Uvuga ngo ahantu mvuka, mvuka muri Musanze. Yego. Ariko ubu ngubu ndi ku Mukamira kwa mukuru wanjye, niho ndi. Iyo nagiye kuri ya ndi Kigali njya kwa Muyomba. Yego. Nina umunze kuba ndi kuko buri byumweru bibiri njya guhinduza sonde muri serashika. Ari byumweru bibiri. Niba umunze kuba ndi. Yego. Gitega ubita mu cyafi. None cyarakugwiriye se kikugwira mu gi heshe ni mu. Nubwo ngo nari nubitse inda. Uryamye. Yego. Matafari yangwiriye inyuma mu mugongo. Ndabambaze nagwiriye mu imbere. Ariye kudodora umwanda. Umuyoboro w'inkari byari byacitse. Byose byari byacitse. Babashije kudodora umuyoboro w'umwanda. Hari umudozi kolostomi kwitumiramo barayikoze. Yego. Hasigaye kwihagarika. Ubu ni ukuvuga ngo kuri toilette ujyayo neza nta kibazo. Bisaba kujya kuri za toilette umuntu yicaraho. None iyi nka ariho bimeze gute? Urimo sonde? Mfite sonde yo kwihagarikiramo. Ubwo ni nacyo kibazo mfite nsigaranye. Nicyo usigaranye? Hari umaze igihe kingana gute iyo kolostomi kwitumiramo? Ukize ese wamaze ibyumweru bingahe kwa muganga se, cyangwa iminsi ingana gute? Bakuramo kolostomi. Babaye? Bakora kolostomi namaze amezi atatu muri serashika. Baransezerera njya ku bitaro bya Musanze. Naho mamara amezi ndumara atatu n'igice. Mbona gutaha natashye ndi mu igare kuko n'amatako yari yarahagutse. Nyuma yaho ngendera ku mbago akarasubirana. Ikibazo nsigaranye n'isonde ariko nsigaye ngenda. Ya ngira ngo twagukomeza wakwihangana, ariko watwereka. Nabonye ufite inyuma ya kamera ugeze ku unyereka ifoto katwereka abakunzi ba Sonde Cyakora tuzi uko bimeze. Bene data murabireba nuko hano ameze. Ni ukuvuga ngo aha iyi ni inkovu hano niho nitumiraga mbere. Hari kolostomi hari umugozi umanura intoza umwanda. Noneho hano hano bakubaza. Hano harakize ahangaha kwihagarikiramo. Uvuga ngo ino sonde ya hano na hano uracyayifite n'ubu? Uracyayifite. Bakunzi ba Sonde Cyakora TV, murabona ko ibintu bitoroshye, birakomeye cyane, ariko niba ntakugoye wakwereka bakunzi ba Sonde Cyakora TV
ku mubiri uko hameze wa wabereka uvuga ngo murabona bene data sondira cyarimo bene data akeneye ubufasha yongera wicarire gira wicarire rwose none ntago iyo sondi kurya ndambye ariko amazi menshi kugira bitandya cyane amazi menshi umuntu ariko uzakira rero bakunzi ba Aracyakora TV nkuko muri kubireba ni ukuri birakomeye kandi ntago byoroshye ariko ku mana byo biroroshye kuko Imana yaremye Evariste n'ubu ngubu iracyakomeje kurema urabona iyi foto nkuko yatweretse abibona sonde isigayemo n'ubundi ni hariya yatweretse ariko hariya nanone ku ifoto muri kureba hari inkovu bamubagiyeho naho bakoreye umuyoboro ujyana umwanda muri kubireba ariko akeneye ubufasha kugira ngo bajye kureba uko ameze nuko kuri se hashika uzajya ryari bakwifashisha mikoro nta kibazo mfite randevu kuri 16 nibwo niyo randevu mfite yo kuzajya kureba uko bimeze bagakora umuyoboro w'ihari yego none uko kuvuga guce nibyo byabiteye ndumva ijwi riri hasi nta gushobora kuvuga cyane iyo mvuze cyane birandya nyine nore kubabara birumvikana rero ihangane komera kandi Imana y'amahoro iragukiza izagukiza kuba utahise utarahise upfa icyo gihe ni ukuvuga ngo ubu ngubu ufite amahirwe yo kubaho kandi Imana turayishimira bigejeje ikora komeza wihangane kandi ukomere rero twatugera ku musozo niki wifuza wabwira abakunzi ba Aracyakora TV cyangwa nabandi bantu niki wababwira ikintu bifuza ngo cyambere n'ubufasha nta bushobozi mfite buri byumweru biri ngese yashika kuyihinduza sonde so nubona natse ubufasha uyu munsi ejo iyo mugeze arambwira ati ejo bundi naragufashe naraguhaye bigatuma nzirira nyine cyakugufasha umura noneho wabwira abakunzi ba Aracyakora TV nimero ya telefone bakubonaho kugira ngo dusoze nimero yanjye ni 0786 6 4 4 6 6 6 9 ngero zisubiremo 0786 yego 4 4 6 6 6 yego 6 9 Imana iguhe umugisha cyane kandi uhumure uzakira murakoze cyane bakunzi ba Aracyakora TV rero murakoze ubwo bufasha bwanyu ni ingenzi kadusenga Imana turagushima Imana yacu nziza Mana kwizerwa banyu natwe kwicyubahiro ugize Evariste na bene data bagiye kumufasha ubu umugisha ukomeze kutugirira neza mu izina rya Yesu amen Yesu Aracyakora TV